yagezeyo baramurutsa bamurukije umuti wa mbere arukanga inyama eshatu arutse inyama eshatu ubundi abaho ariko aguma kuremba ntihagira ikigabanyukaho umwana hitarangira gutyo. Ni inkuru yabereye amayobera abaturage batuye mu mudugudu wa Kirebu uherereye mu murenge wa Rwimiyaga, aho ngo abana bagera kuri batatu bo mu rugo rumwe bafatiwe rimwe. Ibi bikaba byabaye nyuma y'uko ngo bafunguye amafunguro bahawe n'umuturanyi wabo. Aya mafunguro akaba yaraje azaniwe mama wabo nyuma y'uko ngo yari amaze igihe gito yibarutse, ariko ngo uyu mubyeyi akanga gufata aya mafunguro bitewe n'uko ngo uyu muturanyi wari uyamuzaniye nta mubano bari bafitanye. Ibyaje kurangira aba bana babategetse ko aya mafunguro bayafata bakayajugunya, ariko aba bana ngo bariherera aya mafunguro ubundi barayafungura, biza kurangira umukuru muri bahise yitaba Imana. Abandi babiri basangiye nabo kuri ubu bakaba barembye cyane, nk'uko mama w'aba bana ari kubisobanura. Abwira uwo mukobwa wanjye musenga ngo mufite isorori. Umwana aramubwira ati rahari. Ubwo musenga arayoza, arangije kuyoza ayimuzanira hangaha mu mbuga. Arangije aramubwira ati ngwino tujyane mu rugo. Umwana barazamukana, yazanyeho inyamine n'ibitoki bidageze muri bitandatu. Uwo muhungu w'imfura amutegera hariya ku ishonda ry'iriya nzu, aramubwira ati ibyo ni ibiki bazaniye mama muse? Musenga yahise akuraho agasahane hafasha abona n'ibyo bintu biri mu sorori. Aramubwira ati mawe ibi bintu uramenye? Ahita abwira uwo mushiki we ati ibi biryo mwabimena mukareka kubirya. Musenga aravuga ati ahubwo, aravuze ngo ninje kwenda nidomora y'amazi. Musenga ibiryo abihita bihuriya mwana urembye nawe ahita bibika aja kwenda iyo domora y'amazi. Idomora y'amazi ubwo bivuge ko nabwo yatekereje tutararya kuri biriya biryo, aranywa ku mazi. Idomora y'amazi agiye kuyenda bayitereka ruguru mu rutoki, uriya mugabo wanjye aramubwira ati iyo domora itangerera mu nzu. Ariko nibyo birya kibizana, hafasha kimara kuvuga ibyari byo, yaramubwiye ati izo nyama zitangerera mu nzu, babibika muri iriya bararagamo. Ubwo rero musenga ayo mazi yo ngo barayamenye ruguru yo mu rutoki. Ubwo birangije musenga yaraje ahita abwira uriya mwana Save uwo musaza watizana bya biryo. Musaza waramubwira ati musenga ibyo biryo mwabimena? Musenga atari ko umuntu utari wamara ibyumweru bibiri tutanaza umuntu wivugiraga kuriya neza koko atari umwana muto kuriya, ati ni ibiki yasizemo ati ibiryo kari bizima? Ubwo rero umwana yafashe uyu musaza we hamwe na mugisha baragenda baja mu rutoki ibiryo barabirya. Barangije kubirya ubwo bwarakeye kuwa mbere umwana mutuma utwenda tw'umwana ku isoko. Avuye y'umwana ubwo bigaragare ko yari yafashwe ageze kugashangarananirwa aricara. Mu kugera muri uyu mudugudu aba baturage batuyemo, uyu mugore bari gushinja kuba yaratanze amafunguro ahumanye ntitwigeze tuhamusanga. Ibyatumaga bamwe mu baturage bakomeza kumushyira mu majwi bitewe n'uko ngo yabonye uyu mwana yitabye Imana, ubundi nawe ngo agahita atoroka. Cyo kibabonye ikibazo kibaye ahita yirukangarahunga, ahunga ari ndamuntu umwirutseho. Ikintu cy'amaraso ni ikintu gikomeye, gamukomye ku mutima buri umutekano ahitamo guhunga aragenda. Bamwe mu baturage basanzwe bazi uyu mugore wamaze gutoroka bo bavuga ko ngo n'ubundi asanzwe arangwa n'imyitwarire itari myiza, dore ko no mu tundi duce dutandukanye ngo yagiye aturamo, ngo yagiye ahava ari uko ngo bamwirukanye. Ariko nanone amwe mu makuru yavaga mu baturage n'uko ngo izi nyama uyu mugore yagaburiye aba bana ari inyama z'ipusi ngo yari yabaze. Ye umuntu yafashe ipusi ayibaga n'uri mugenzi we w'umugore. Umuntu yababaza ipusi. Abana bo ubwabo bagenda babivuga. Uwo munsi ipusi yabazwe abari nabwo bagiye muri ibiryo hano. Ashyiraho n'ibuni y'amazi nayo barayamena. Kubera ko nahatuye ahava ari uko bamutorongeje. Bayize no kwica inkenye zose. Bahita bamwirukana aho hantu. Ipusi niyo yakoresheje kuko no mukurukanya kwigendera yarutse imbavuzi ipusi. Inyama z'inyama ntoya zipusa. Urabona urukwavu ari urukwavu urimbavu n'ibintu bigira imbavu zingana. Nk'urubavu rwanjye rw'umuntu ntabwo rumeze nk'urw'ihene, rufite uko ruteye.
yarutse imbavu z'itungo ry'ipusi. Ngabo nziza Celestin umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kirebe arasobanura icyo bakomeje gukora nk'inzego z'ubuyobozi, ariko nawe agashimangira ko uyu mugore uri gushyirwa mu majwi n'abaturage kuri ubu ngo yamaze gutoroka. Cyane nambe nihanganisha umuryango wabuze iwabo. Icya kabiri none dukeneye kumenya uriya muryango nawe bakeka ko waba agize uruhare mu kwica uriya mwana, nawe tuganirize tubegeranye kuko n'abaturanyi dukora inteko hano, nawe atwereke atuvirimuze twereke uburyo ki wenda yaba arengana. Hanyuma n'ubundi inshingano zacu ni ukugira ngo duhuze abaturage, amakimbane nk'angaya yaganisha ku bintu byinshi, yaganisha ku mpfu, kuko nuba uyu munsi umuryango uvuga uti uyu watwiciye nawe uje gushaka guhora, kandi mu by'ukuri muri iki gihe cyacu mu Rwanda rwacu ntabwo bikibaho. Ni uko ubuyobozi bujya hagati y'abaturanyi bukabahuza, hanyuma icyakabaye ari nk'inkomoko y'amakimbane ikagikuraho. Nubwo mu by'ukuri nta bidasanzwe cyane, igikuru ni ukugira ngo duhure n'imiryango yombi tuyiganirize, kandi noneho tubereke ko ari Abanyarwanda bagomba kuvira nk'uko baturanye. Uyu nyakwigendera wari mu kigero cy'imyaka 20 bamushyinguye ku munsi w'ejo, ariko witegereje abavandimwe be bagera kuri 2 basangiye amafunguro, nabo ubona ko bakomeje kuremba, ndetse n'abatuye muri aka gace bakavuga ko nabo babateye ubwoba. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare. Kabera Rosa ni umuturage utuye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo, aha ni mu kagari ka Kiruri. Uyu muturage aratabaza inzego zitandukanye z'ubuyobozi nyuma y'akarengane amaranye imyaka igera kuri 20. Mukakabera Rosa ndetse n'umuhungu we baganira na BTN TV, batubwiye ko ngo mu myaka 20 ishize uyu Mukakabera ngo yirukanwe mu rugo rwe n'umugabo basezeranye byemewe n'amategeko hari mu ngo Sharire. Avuga ko ngo umunsi umwe ubwo yaravuye gusenga ngo yasanze umugabo we yazanye undi mugore mu rugo, maze ngahita mwirukana ngamubwira ko ngatabana n'umugore usenga, ngahubwo ngo yiboneye igisubizo cy'umugore udasenga. Noneho umugabo tubyarana abana batatu, ndi umugore w'amasezerano, tubyarana abana batatu, ku mwana wa gatatu umugabo anzaniraho undi mugore aransohora, mfite amezi 2 y'uruhinja, yinjiza undi mugore, nari nagiye gusenga nje nsanga umugore ari mu cyumba ari kumwe n'umugabo wanjye. Noneho nkomanze ku marembo y'urugi arambwira ngo ningende, ntashaka ngo umugore ujya gusenga ngo yabonye umugore udasenga Imana. Noneho icyo gihe namusabye icyo kunywa cy'uruhinja nari mfite, yampaye igikombe cyarimo amaganura, noneho mbona kuyaha sinayaha umwana. Ubwo narayamennye mpita nsubiza nahise nsubiza igikombe cyabo kuko nari ndi inyuma y'idirishya banze kunkingurira. Umugabo wanjye namukeba wanjye bari banze kunkingurira ngo ninjire mu rugo. Abana Mukakabera yabyaranye hari mu ngo Sharire babwiye BTN TV ko ngo batereranywe na se ubabyara. Bavuga ko ngo nyina usanzwe igira ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, ngo yamaze igihe kirekire arwariye indera, bagerageza kwifashisha se ntagire icyo abamarira. Bavuga ko ngo mu gihe cy'imibereho yabo yose ntacyo bigeze bafashwa na se ubabyara, nyamara ngo imitungo ya nyina wari urwaye yarimo undi mugore utari uw'isezerano, imwe muri yo inagurishwa. Ikibazo dufite ni uko mama wacu yabajijwe uburenganzira mu mitungo yiwe n'umugore isezerano, ariko nta burenganzira bamuhaye mu mitungo yiwe. Guhera kera twamusabiye uburenganzira byaranze, ubu tugeze aho bari barimo kubaka, ubwo ntabwo byari byemewe yuko iyi nyubako yakagombye kubakwa bakubakira mukadata mama atari yabona uburenganzira bwiwe kuko niwe mugore w'isezerano. Ukuntu byagenze rero mama ni mugore w'isezerano ariko afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, ibyangombwa byose turabifite byo by'indera, ariko nyuma yaho haje kubamo ikibazo mama agiye gusenga aje ngasanga papa yazanye undi mugore, niko mama guhita asa nk'urwara toroma bamusohora mu nzu. Agerageje ibishoboka byose kugira ngo mama aturere tukure, araturera turakura. Nanjye mu buzima bwanjye kuva navuka nta note igihumbi ya papa nzi mu buzima bwanjye, nta mashuri yigeze andihirira, ibyo byose ni mama wagiye
afatanya n'izindi nshuti ze baraturira turakora none ubu tugeze aha ngaha twari dutuye hari Kigali. Mukakabera yunzemo ry'abana be maze abwira BTN TV ko ngo yirukanywe aba bana bakiri bato cyane, uburere bwabo buza kugorana dore ko imitungo yari kubarengera yari irimo mukeba, imwe muri yo irimo n'inka ngo bikagurishwa maze ngo umugabo we na mukeba bakaguramo amasambu. Imitungo yanjye nta n'umwe mbonamo, nta n'icyo yigeze imarira abana banjye, naho guhinga narahabuze, aho kuba ntaho, urugo rurimo mukeba wanjye kandi yarunsanzemo mfite abana, kandi mukeba wanjye nawe yatahanye abana muri urugo rugo. Kakabera abana be ndetse n'abaturanyi basaba ko ngo yahabwe ubutabera kuko ngo kuba ari umugore w'isezerano ngo yakabaye afite uburenganzira ku mitungo ngo none kuri ubu ikaba iri kuribwa na mukeba ndetse ngo n'abana be. Akandi karengana gahari nuko harimo gusa sharire yubaka mu mutungo wa mukakabera ko barufatanyije batabanjije kugabana. BTN TV yagerageje kuvugisha umukecuru ubyara hari mu ngo sharire maze mu marangamutima menshi atubwira ko ngibye aya makimbirana ari danje ni danje mubana banje nabyaye. Yego, ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV agerageza kuvugisha hari mu ngo sharire ngo tumubaze nimba ibyo bamutunga gatoki byaba ari ukuri maze aradukwepa yanga kuvugana n'itangazamakuru. Mabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Mukingo Ange Kayigi ku murongo wa telefone aganira na BTN TV yatubwiye ko iki kibazo cy'aya makimbirane yakimenye ndetse ngo yasabye ko aba bafite ikibazo ngo bazabegera ku munsi wo kuwa kabiri maze ngakabakira. Umukobwa hari mu ngo yarampamagaye ambwira ko afite ikibazo kuko umugore yacezeranye uzaza gutanga ikibazo muharandevu gihe azazira namuherambe kwa kabiri nawe ngo uzaze kwa kabiri ugitaho ko aribwo nawe n'agatuba tuvuye mu matora. Hirya no hino hakunze kumvikana amakimbirane nk'aya ashingiye ku mitungo ariko iyo adakurikiranwe hakiri kare n'inzego z'ubuyobozi akunze kubyara urugomo imwe na rimwe rukavamo n'impfu zitunguranye. Iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni aha ndi mu karere ka Nyanza ndi mu murenge wa Mukingo ndahazwi cyane nk'ikiruri mu ntara y'Amajyepfo.